hanyuma ubu ngubu uko bihagaze nubundi ndacyari njyenyine ndacyari njyenyine umutware ntago turi kumwe ari kumwe n'abana batatu nanjye mfite umwe nabyaye ubwo dufite abana bane dufite abakobwa babiri n'abahungu babiri umwana nabyaye uvubaha nawe n'umuhungu rero nago turi kumwe ndi muri geto nago tuvugana kubera ko ngengerageza kuba nashaka kumuvugisha akansubiza nkomeretsa ibitutsi iki nabwo ariko so guhamagarana ni WhatsApp n'ubu ngubu namaze kubyara mwoherereza amafoto y'uruhinja kiramo nange ifoto yanjye nari mvuye kubagwa cyambaye nyine imyenda iyo umuntu yambara avuye mu ibagiro n'agahinja kari ku bibero ndi mu kagare mwoherereza iyo foto ko nabyaye ansubizanye ibitutsi kandi ndi ari kubona mvuye mu ibagiro na mbere yo kubyara namumenyesheje ko nzajya kubyara niyagira icyambwira ubwo rero mvuye mu ibagiro mwoherereje amafoto anyandikira ari kunuka abantu bambabarire ntabwo nahinze ko ndagira ikinega ariko nibutse ukuntu yambwiye nabi mvuye mu ibagiro ntiyabyihanganira wenda ngo anatekereze ko mvuye mu ibagiro nkirwaye ikinega kiramfashe babyihangane ntabwo narinzi ko biramfata narinzi ko namaze kwiyakira no gukomera noneho na nyuma yaho umwana amaze ukwezi ndongera ndamufotora ndamwoherereza nabwo arongera aranuka arangije kunuka nabwo musubiza amagambo y'imana ndamureka ntago tujya tubiganiraho kuko bana ni batoya nubwo harimo umukuru ufite 14 ariko ntago nagira ntago namubaza ibijyanye n'uko papa we abyumva ntago baba babizi ntago babiganiraho kandi icyo ngewe nshyira imbere ni ukubabwiranira mw'abana mwe byanjye na papa wanyu ntimukabyivangemo mwebwe mumenye ko ndi mama wanyu nawe akaba ari papa wanyu ibindi mubyihorere mu biganiro nakoze mbere navuze ko najyaga nkunda guhahamuka yankoreye ubugome yankoreraga ihohoterwa ridakomeretse umubiri rikomeretse umutima ubwo rero igihe nakundaga guhahamuka bari bakuru barabibonaga yigeze no kunuka nyine anukira imbere y'uwo mwana mukuru igitutsi nacyo ndashaka kuvugira kuri kamera ariko kibi amaze gukinuka mu wundi mwanya ukurikiyeho arongera ambwira amagambo asesereza mpita mpahamuka nari ntwite uriya mwana nta nubwo nzi ko nzamubyara amahoro gutya narifashije naribajije ndisubiza urumva namubwiraga ko ngiye kubyara ngira ngo wenda hari icyo yanyunganiraho ariko nta kintu yigeze ansubiza nta kintu na kimwe yigeze agufasha uretse ibintu by'ibitutsi yanutse nyuma amaze kubyara kugeza ku buryo namubwiye nari ko menya wari uzi ko ninjya kubyara nzapfa ko mbere y'uko mbyara utanukaga ibitutsi bingana utya aho mariye kubyara ukaba uri kunuka ibitutsi bingana gutya wari witeze ko nzajya kubyara ngapfa ukanduhuka byagenze gute ku buryo urwango uri kunyanga ubu maze kubyara mba mbona ari rwishi kurusha urwo wanyangaga mbere ntaranabyara umuryango wabo wo mubanye muterera uyu munsi umuryango w'umugabo nta muntu n'umwe urangeraho nta n'urampamagara nta n'umwe urakugera keretse uwo muramukazi wanjye niwe wageze aho araza aho mbyariye nabwo aza ari kunyegisikizaho impamvu atamerekeje kubyara niwe wakubwiye ko bamubujije yego ambwira ko bamubujije ngo ntazahingukaho undi ngo ntazagira ikibazo ngo bakamukurikirana menya bari biteze tuko nshobora kuzagwa nko ku iseta ayo mafaranga tukimara kuyabona we yacunze nagiye mu mahugurwa afata abana ahita abasohokana muri ya nzu kandi twari tuyifitemo priyave y'ukwezi kose ahita abagenda mutabizi utabizi abajyana ntanahari n'ibintu byo mu nzu byose baragenda umugabo n'abana n'ibintu bose baragenda ntabwo ari ngira wahagurutse ngo ntabana banjye ahubwo umugabo yarabatorokanye kandi ahita abajyana mu icyo gipangu cya mukuru we aho njye ntemerewe gukandagira ubwo rero nanjye muri iyo nzu kuko twari twayigurishije iminsi bari baduhaye itarashira nibwo nanjye nimukiraga muri ya botike njya kubamo rero kuva icyo gihe ngira ngo twavuganye nka we yampamagaye rimwe gusa ari kumenyesha ko iyi kirego cyagezemo ari kumbaza niba impapuro nazibonye impapuro za sinyasiyo zintumiza kujya kuburana n'abana banjye ahantu baba ni mu gipangu cya mukuru we ni umwe baba nta muntu wapfa kubageraho witwa uwanjye
sinemerewe kuhagera aho baba kandi n'umuntu wanjye witwa inshuti yanjye cyangwa umuvandimwe wanjye ndihemerewe kugera aho abana banjye baba kwa se wabo nta muntu wawe ushobora kugera kubana wapi ari n'inshuti yanjye yahamagaye umugabo iramubwira ngo ngiye ko nshaka kuzaza kwisurira abana ku ibyanyu nta byishinga aramubwira ati nuza no kubasura nuzagira ikintu cyutuzanira nacyo tuzemera ngo bari bari gutinya ngo ngiye ngo na ndeke gutya ncuruza boutique ntibashobora no kumahira kandi ni hafunga ikintu bemerewe kuza kumahira se ntagashobora kuba amafaranga ngo bajye guhaha ngo bemerewe kumahira nibishoboka bahahira kuri boutique iri hafi yanjye ngiye nanjye ndi gucuruza birimo ibintu bimeze nk'urwango utasobanura nga mama wabo no kuri boutique bakahagira ariko ndibemerewe kubafata ikintu ngo bakijyane mu rugo keretse nk'ibitari biribwa hari nk'utuntu bankeneyeho twabo bwite tutari ibiribwa bona abagaburira ndi kumwe nabo nkababuri kimwe cyose nkaba ariko ibyo kuvuga ngo ndabapfunyikira ibyo bacyura mu rugo ntago babi ubu ntushaka kuba nk'ikiro cy'umuceri ngo bajyane mu rugo ntago ise yabyemera bana banjye bo nyine nuko bagendera ku itegeko rya se ariko nanjye yatekereza ko mbafite uruhare ko akomeje no kumpotera muri ubwo buryo nanamurega akabanyoherereza ariko ari nk'abo afite uburenganzira itegeko ritabimuhanira nabo ubwabo ntabwo yatuma bangeraho ni ukuvuga ngo amakosa yankoreye menshi cyane yari yiteze ko ari njye uzagira ute uzahaguruka ngasaba gatanya agiye kubona abona nakoze videwo kumusaba imbabazi rero byaramubabaje kumusaba imbabazi ntazo yampaye nta nubwo byamushimishije ngiye ndacyari gusenga imana ndacyafite ibyiringiro ko imana izamusanga ni mufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 3026 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp Mani ishimwe cyane natwe turabishimiye biba byahindutse ba wageze i Rubavu uvuye Kigali Kirima nayo iba yanahindutse nzajya niyo mpamvu ujye witwaza amakoti nibyo turaho va mu byaha ntago iheruka gukora arige nayo mfite umunaniro wo gutwita na nyuma yo kubyara kubera ko mbyarambazwe maze ukwezi n'igice ntakora ubwo nabiri yego arige namaze ntakora mbere yo kubyara na nyuma yo kubyara maze ukwezi n'igice mbyaye ubwo ntago meruka gukora yego mwabyumvise ni iva mu byaha TV ni Sezano TV ndi Rubavu na Sujean Gentil yanyicaje hafi y'amazi niho turi kuganirira utayaberetse barayabona rwose bari kuyabona reka tubanze tugusabe udusengere ikiganiro cy'ijambo ry'Imana yego umukristo abakristo tuzahora turi bo mu bihe byose kugeza kugupfa ni byiza ariko tubanza isengesho Data wa twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje umwanya nk'uyu wemeye kongera kutubonanisha n'abavandimwe hari hashize igihe kirekire tutari kumwe ariko kubw'imbaraga zawe kubw'urukundo rwawe wongeye kutubonanisha turi bazima tutishwe n'ibyaha tutishwe n'impfu ziri kwica abandi hari abari kugwa mu mpanuka abari kugwa mu bitaro abari kugwa hirya no hino mu bibazo bitandukanye mu rugo rimwe ntambara twebwe waraturinze nge n'aba bavandimwe bakameramani Isezerano TV nava mu byaha TV warakoze kuturinda mana n'imiryango yacu warayirinze abatashye baratashye ariko twe turacyahomeka no habwe icyubahiro gushimiye rero ko warinze uwisezerano TV ava Kigali kugera i Rubavu urugendo rurerure
kuba yageze hano amahoro nabyo turabigushimiye natwe waturenzira ijoro turagushimya kirishimwe n'icyoro bigukwiriye mwanya nk'uyu rero tugiye kuganira turakwinginze ngo uzubane natwe imbaraga zawe zibane natwe bamarayika bawe babiruhande rwacu mwo kera tubera umuyobozi n'umujyanama uturinde kugucumuraho muri ibi biganiro abantu benshi basigaye bajya imbere ya kamera bagahindura ndi baba bakristo ariko twe turashaka kuba bakristo kumanywa turashaka kuba bakristo nijoro turashaka kuba bakristo abantu bareba naho batareba mana ureba mu mutima turinde kugucumuraho turinde byatuma twitandukanya nawe muri iki kiganiro ahubwo uzubane natwe wakira amashimwe n'icyubahiro bigukwiriye ngwino ubane natwe rero kuva dutangiye kugeza dushoje icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu Kristo amen amen Jean Jean duherukana ndumva hashize nk'amezi abiri hari yego ndumva aribwo mperukana abiri atatu byose ashobora kuba atarageramo hagati y'abiri n'atatu Waje no kubikomoza uti nari naniwe wari utwite yego ngira ngo warabyaye narabyaye kamaze nkubwira ngo felicitations merci ni mwonkwe murakoze yego ariko ni urugendo rutari rworoshye ntabwo byari byoroshye urugendo rutari rworoshye kuko na mbere y'ayo mezi abiri ngira ngo hari nk'andi mezi nk'abiri nanone mbere yaho nabwo naje nahangaha tuza kugirana ikiganiro situation yari bwo itangiye kuba mbi ariko uyu munsi turashima Imana ko wibarutse amahoro ndabona rwose umeze neza nta kibazo ndigushima Imana yego nshobora kuba mvuze ngo situation ntabwo yari nziza hari umuntu udukurikiye utaruzi uko byagenze gusa muri make nuko wabyaye ngira ngo utari mu rugo rwawe kugeza ngira ngo nubwo watubwiye ko mushobora kuba mwaratangiye process ya divorce sinzi niba mwarabiri confirme ko mwayitangiye uraza kubituganiriza yego ariko reka ku muntu tutatangiranye inkuru cyasura urugendo ubanze utubwire ikintu icyabaye kugeza uvuye mu rugo kugeza uyu munsi byaye byagenza bite bo mu rugo nkuko nari nabivuze mbere mu rugo habaye mu kibazo gituma nyine njye n'umugabo dutandukana agikwe nange njye kwanje hanyuma ubu ngubu uko bihagaze nubundi ndacyari njyenyine ndacyari njyenyine umutware ntago turi kumwe ari kumwe n'abana batatu nanjye mfite umwe nabyaye ubwo dufite abana bane dufite abakobwa babiri n'abahungu babiri umwana nabyaye vubaha nawe ni umuhungu atazagira mbaza ngo nabyaye iki hari abagira isoni zo kubibaza kandi babikeneye rero ntago turi kumwe ndi muri geto nakodesheje inzu yo kubamo nsanzwe mfite n'indi nacururizagamo ariko kuko hari hatoya ntago byari gukunda ko nahinjirana uruhinja byabaye ngombwa ko nkodesha indi nzu yo kujyanamo uruhinja ubu ngubu nyine twibera muri geto njye na bebe wanjye muri geto mbere yo kubyara ngira ngo wabagaho wakoreraga niko rero watubwiye nabaga muri botique nimwe nabaga uti nyuma yo kubyara nabonye nta hinjana uruhinja nta hinjana uruhinja botique ni ntoya botique ni ntoya nari nayigabye kabiri nkoresheje triplexi nkoramo icyumba cyo kubamo rero nabonaga hasa nabi umwana hashobora kumutera uburwayi ngerageza gushaka kandi kageto nubwo nako ari gatoya ariko nibura ko karimwe agasuku ku buryo umwana atagira ikibazo bo nubwo utatubwiye iyo situation yose uko byagenze wenda ariko nta cy'abantu baraza kugenda babisobanukirwa wari watubwiye ko mwatangiye divorce ni byabaye impamo mu mwana atangiye cyangwa biracyaraho ngaho bo yari yareze yari yareze banzanira n'impapuro bita signation zo ubwo n'ubutumire hari kugira ngo nitabe noneho ngezeyo nsanga bamanitse itangazo rivuga yuko abacamanza bagiye mu mahugurwa twagombaga kuba twaraburanye tariki 19 z'ukwa 7 imbere y'uko mbyara nageze rero nsanga bamanitse itangazo ko bagiye mu mahugurwa abacamanza b'i Rubavu tariki 17, 18, na 19 ngo bari mu mahugurwa bavuga ko abantu bari bafite imanza kuri ayo matariki bazongera kubamenyesha andi matariki muri sisiteme rero hari umuntu ujya umfasha muri sisiteme kwinjiramo ngo arebe uko ikirego kimeze yagerageje kwinjiramo asanga ngo kitarageramo
kirego nako kiragera muri system yarakibuze naye namuhaye nimero y'urubanza nkurikisha signation nari nasomye nimero y'urubanza ndayimuha ngo yinjire muri system arebe ku kirego kirimo asanga nta kirageramo na nyuma yo kubyara rero naramubwiye yongera ndebere asanga ikirego nako kirageramo yego nako nzi uko bihagaze niba ari umugabo udashaka kugikomeza niba ari ku rukiko batarakore ako kazi ko kubishyira muri system kugeza ubu nago nzi uko bihagaze ndacyategereje uko umugabo nyine azabikora niko nzagira niyongera kurega ubwo nzitaba nyine tuburana bo uravuga uti ntago nzi uko bihagaze ntago nzi niba ari umugabo wenda wabaye bihagaritse cyangwa se ari urukiko ntago umugabo muvugana ku buryo utamenya position umunsi afite nago tuvugana kubera ko ngengerageza kuba nashaka kumuvugisha akansubiza nkomeretsa ibitutsi iki nabwo ariko so guhamagarana ni WhatsApp n'ubu ngubu namaze kubyara mwoherereza amafoto y'uruhinja kiramo nange foto yange nari mvuye kubagwa ncyambaye nyine myenda iyo umuntu yambara avuye mu ibagiro n'agahinja kari ku bibero ndi mu kagare mwoherereza iyo foto ko nabyaye ansubizanya ibitutsi kandi ndi ari kubona mvuye mu ibagiro eh oya none se umwohereje amafoto y'uruhinja unamumenyesha ko wabyaye ntiyagira ikintu avuga ahubwo aragutuka na mbere yo kubyara namumenyesheje ko nzajya kubyara ntiyagira icyambwira ubwo rero mvuye mu ibagiro umwohereje amafoto anyandikira ari kunuka bivuga ko kugeza uyu munsi ataraza kureba umwana ntago yari yazo ntagaraza kureba umwana aya nakwihangana kabisa umaze igihe kimwe n'iki ubundi umwana amaze igihe kimwe n'iki abantu bambabarire ntago nahinze ko ndagira ikinega ariko nibutse ukuntu yambwiye nabi mvuye mu ibagiro ntiyabyihanganira wenda ngo anatekereze ko mvuye mu ibagiro nkirwaye ikinega kiramfashe babyihangane ntago nari nzi ko biramfata nari nzi ko namaze kwiyakira no gukomera namwoherereje ifoto mfashe uruhinja mvuye mu ibagiro ambwira nabi ndihangana ndamwihorera musubiza amagambo y'imana ntago nshaka kuvuga ibitutsi yanutse ariko njyewe nagerageje kumusubiza ijambo ry'imana noneho na nyuma yaho umwana amaze ukwezi ndongera ndamufotora ndamwoherereza nabwo arongera aranuka arangije kunuka nabwo musubiza amagambo y'imana ndamureka noneho ejo bundi umwana agize ukwezi n'igice nabwo naramufotoye ndamwoherereza ahoho yaracecetse nimba yarabonye kwanuka musimusubize yaracecetse nta kintu yongeye kunuka ubwo rero ikigaragara cyo mbere yo kubyara na nyuma yo kubyara ntago ndaganira nawe duhamagaranye nta nubwo araza kureba umwana nuva ngo ntago muherwa guhamagarana oya watubwiye ko abana babana na papa wabo abakuru wowe ngira ngo ubana n'uyu muto yari uruhinja yego ese abana bo mubanye gute uyu munsi ese baragusura abo baje gusura umwana abo bihagaze bite urumva muri icyo gihe nabwo naramwandikiye ngo banyoherereze atenda kubohereza ariko byageze nyuma mbona baraje ubu basigaye baza kureba murumuna wabo iyo ubabajije ntago mujya mugana ndo babaza uti ko papa wanyu ataza kureba murumuna wanyu ntago tujya tubiganiraho kuko bana ni batoya nubwo harimo umukuru ufite 14 ariko ntago nagira ntago namubaza ibijyanye n'uko papa we abyumva ntago baba babizi ntago babiganiraho kandi icyo ngewe nshyira imbere ni ukubabwira ni rero mw'abana mwe byanjye na papa wanyu ntimukabyivangemo mwebwe mumenye ko ndi mama wanyu nawe akaba ari papa wanyu ibindi mubyihorere nibikajya bibajyana kure mujye mwigira ku ishuri mwige muharanire kuzatsinda ibindi mubyihorere ibyanjye na papa wanyu mujye mubireka mumwubahe nka papa wanyu nanjye munyubahe nka mama wanyu naho ibyanjye nawe ibyo dupfa tubiziranyeho
ndimo kajya mu byivangamo bakambira bati nta kibazo ati nawe ubwe niko yatubwiye ngo nawe yaratubwiye ngo ibyanjye na mama wanyu nimo kabyivangemo ngo mwebwe ngo murebe ibibareba nk'abana ubwo rero kubabaza ngo papa wanyu ko ataza gufata umwana cyangwa kumureba nago nabibabaza nago bamenye ibyari byo nago bazi ibyari byo yego abana wababwiye gutya ariko se babwiye nda hari ibibazo wenda bajya bakubaza bati cyagenze gute ntago bigeze babasha bashaka kumenya wenda uko byagenze cyangwa bari bazi situation kuba ntabana na papa wabo kubimbaza nago babimbaza mu biganiro nakoze mbere navuze ko najyaga nkunda guhahamuka yankoreye ubugome yankoreraga ihohoterwa ridakomeretse umubiri rikomeretse umutima ubwo rero igihe nakundaga guhahamuka bari bakuru barabibonaga yigeze no kunuka nyine anukira imbere y'uwo mwana mukuru igitutsi nacyo ntashaka kuvugira kuri kamera ariko kibi amaze ukinuka mu wundi mwanya ukurikiye harongera mbwira amagambo asesereza mpita mpahamuka nari ntwe turi mwana nta nubwo nari nzi ko nzamubyara amahoro ariko Imana ishimwe ko yampaye kumubyara amahoro bitagendeye ku nzira ndende nanyuzemo z'umubabaro ariko Imana yandemeye ibyishimo mu mwana muzima ubwo rero abana ntago bakurirwa bambaza ngo kuko inguta abana na papa kubera ko na cya kiganiro cya mbere twasibishije cyose baragikurikiranye papa wabo yarakibumvishije kiriya kiganiro cy'ubuzima bwanjye nawe uzi ko nari nashyizemo ubuzima bwanjye n'umugabo na mbere y'uko dushakana yego byose rero babiteze amatwi barabyumva nta bintu byinshi bambaza bivuga ngo nabo hari ibyo bari basanzwe wenda babona hari ibyo biboneraga hari n'ibyo bumvishe muri iyo video ya mbere imwe twahanaguye ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko nibura ubwo abana babasha kuza kureba muri umuna wabo nabyo gutya narifashije naribajije ndisubiza urumva namubwiraga ko ngiye kubyara ngira ngo wenda hari icyo yanyunganiraho ariko nta kintu yigeze ansubiza nta kintu na kimwe yigeze agufasha ibintu by'ibitutsi yanutse nyuma amaze kubyara kugeza ku buryo namubwiye nari ko menya wari uzi ko ninjya kubyara nzapfa ko mbere y'uko mbyara utanukaga ibitutsi bingana utya aho mariye kubyara ukaba uri kunuka ibitutsi bingana gutya wari witeze ko nzajya kubyara ngapfa ukanduhuka byagenze gute ku buryo urwango uri kunyanga ubumaze kubyara mba mbona ari rwishi kurusha urwo wanyangaga mbere ntaranabyara nta kintu yanshubije kuko yari mesaje nyine kuri WhatsApp ndi kumusubiza nkurikije ibitutsi ari kunuka narirwarije abuza na mushiki we ngo nazaze kumerekeza kubyara umubyeyi uncumbikiye aho nakodesheje niwe wamerekeje kubyara naho mushiki we nari niteze uzamerekeza yari yaramubujije hari muri mukazi wanjye wamerekeje kubyara ku mwana uwo nkurikije nari naramuteguje ko ari we uzamerekeza musaza we aramubuza ngo nazamerekeze we yari yarabikwemereye yego we yari yarabyemeye wa mugani ukomoje ku kantu numvaga ndi bukubaze umuryango wabo wo mubanye muterera uyu munsi umuryango w'umugabo na muntu n'umwe urangeraho nta n'urampamagara nta n'umwe urakugera keretse uwo muramukazi wanjye niwe wageze aho araza aho mbyariye nabwo aza ari kunyegisikiza impamvu atamerekeje kubyara niwe wakubwiye ko bamubujije yego ambwira ko bamubujije ngo nazahingukaho ndi ngo ntazagira ikibazo ngo bakamukurikirana menya bari biteze tuko nshobora kuzagwa nko ku iseta ngo bamubwiye ko ngo utazabambwe kugera ahantu ndi mugenzi abanagiye kubyara ngo nazagira ikibazo bakamukurikirana ngo mbese kubera iki ngo ko ntakibana kuko ntakibana na musaza we ngo waza bari kunkurikirana mu biki ngo mbese mpfuye ngo yasobanura ko napfuye gute bashobore kuba bari biteze ko nzagwa ku iseta ariko Imana yarandokoye ku buryo buze umuntu ngo nugira ikibazo ngo batazabimubaza ntawa ngemuriye ntawa mpamagaye nta n'uwampaye felicitation mu miryango yabo ntawe nta n'umwe n'abana banjye ahantu baba ni mu gipangu cya mukuru we n'umwe baba nta muntu wapfa kubageraho witwa uwanjye sinemerewe kuhagera aho baba kandi n'umuntu wanjye witwa inshuti yanjye cyangwa umuvandimwe wanjye ntiyemerewe kugera aho abo bana banjye baba kwa se wabo nta n'ubaho nta muntu wawe ushobora kugera ku bana
wapi ari n'inshuti yanjye yahamagaye umugabira amubwira ngo ngiye ko nshaka kuzaza kwisurira abana ko ibyanyu nta byishinga aramubwira ati nuza no kubasura nuzagira ikintu cyutuzanira nacyo tuzemera ni ngo bari bari gutinya ngo ngiye ngo nawe reka ndeke kuvuga ibintu byinshi nase bazi ko waroga abana bawe ntago mbizi ntago gutya ncuruza boutique ntibashobora no kumahira kandi ni hafunga ikintu bemerewe kuza kumahira se ntagashobora kuba amafaranga ngo bajye guhaha ngo bemerewe kumahira ntibishoboka bahahira kuri boutique iri hafi yanjye ngiye nanjye ndi gucuruza birimo ibintu bimeze nk'urwango utasobanura ku buryo naho ucururiza batashobora kwahahira kandi ari muri karitsiye abana bashobora kuza bakansura nga mama wabo no kuri boutique bakahagira ariko ndibemere kubafata ikintu ngo bakijyane mu rugo keretse nk'ibitari biribwa hari nk'utuntu bankeneyeho twaba ubwite tutari ibiribwa bona abagaburira ndi kumwe nabo nkababuri kimwe cyose nkaba ariko ibyo kuvuga ngo ndabapfunyikira ibyo bacyura mu rugo ntago ba ubu ntushobora kuba nk'ikiro cy'umuceri ngo bajyane mu rugo ntago ise yabyemera haba kukibahawa kukibagurisha ntibabyemera ni ibintu biri mu rwango rurerure abantu birirwa banira amabuye bagira bate bajye bambabarira hari igihe wenda umuntu aba yaratanze inkuru akayitanga nabi kubera ubukristo bwinshi kuko abenshi iyo batanga inkuru bayishyiramo ibikabyo bakabeshya ariko ngiye kuba narabahaye ukuri bakashaka kuntera amabuye ngo simba naramusabye imbabazi ngo simba naragize gute ngiye gusaba imbabazi ntago ari uko namusabye imbabazi ngo namukoreye ibyaha byinshi ahubwo kumusaba imbabazi ni umutima wanjye mba nshaka kweza kuko kuba urugo rwananira ntago bivuze ko hari ibyaha byinshi ahubwo nk'uko nigeze kumva umuntu umwe ari kuvuga ati hari igihe umuntu imitekerereze idahura umugabo witwa Mutabazi njye numva avuga ngo imitekerereze ye ngo ndihuye n'iy'umugore we umenya nanjye wanjye aribyo byabaye imitekerereze yanjye ishobora kuba itarahuye n'umugabo wanjye ariko bitavuze yuko njyewe ndi umupagani ngenda cyakomeye ku bukristo bwanjye rero kuba naragize amahirwe make y'urugo rukananira abantu rwose bajye bangirira imbabazi njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose ugeza gupfa ni ukwihangana ariko ntabwo narinzi ko situwasiyo yanjye igeze kuri uru rwego ku buryo mushobora no kuba nta kintu abana bashobora kuza no guhaha kandi ari muri karitsiye cyangwa ube wana bahanga abantu bitwa ngo ni famiye ye uhereye ku bana banjye kugeza kuri abandi bene wabo ntago bigeze abana banjye bonyine ni uko bagendera ku itegeko rya se ariko nanjye yatekereza ko mbafite uruhare ko akomeje no kumpotera muri ubwo buryo nanamurega akabanyoherereza ariko ari nk'abo afite uburenganzira itegeko ritabimuhanira nabo ubwabo ntabwo yatuma bangeraho bene wabo ntawe keretse uwo muramukazi wanjye kandi nawe ibyo byamugize nk'igicibwa nawe ntago bamwumva uwo mushiki wabo ujya uza kundeba nawe ntago bamwumva cyane na gato kuko nyine we abaza kundeba niwe wahageze n'umuhungu w'umwe wa muramukazi wanjye nawe yarahageze aza kureba mubyara we abandi ntago babyemerewe ntago uhageze wese ababaye umwanzi w'uwo mugabo wanjye na mukuru we umugize mukuru we uwo wamucumbikiye bashyize abana mu gipangu imana yanjye njye mba ndambereba ngabona biteye n'ubwoba pe uncuhuje ntiyemerewe kugera iwabo njye sinzi ikintu babona narabatwaye menya ahubwo nzabibaza pe mu buyobozi nkababaza bakavuga ikintu banshinja cyatuma ntemerewe kugera aho abana banjye bari nungeze iruhande akaba atemerewe kugera aho bo bari numva ibintu byanyu byafashe intera ra ubu ndi mama ngi papa ndibaza nkisubiza cyane ko nsanzwe ndi n'imfubyi nta musaza wanjye ngira nta mama ngira none n'umugabo nari nishingikirije n'imiryango ye ubu nyine ntabwo mfite ariko mfite Yesu mfite n'Imana nta kintu bizantwara mba numva nkomeye ukuntu nubwo bamwe bababona ngo ndi umutamutwe ndi umusazi ngiye nta mutwe ntaye mfite Imana byatangiye ari ibintu biri aho byoroshye gusaba imbabazi ngira ngo wenda umugabo azabyumva nta mbabazi yigeze ampa ntazo ubwo yabaye mubi kurushaho yabaye mubi kurushaho kuko we yatekerezaga ko
ari nje uzasaba gatanya kubera makosa yankoreraga yandi yose narondoye muri video nasibishije nashaka gusubira mu nyine niba narabisibishije nuko nashaka kubigarukaho no kuvanga makosa yankoreye menshi cyane yari yiteze ko ari nje uzagira ute uzahaguruka ngasaba gatanya agiye kubona abonana kuze video yo kumusaba imbabazi rero byaramubabaje kumusaba imbabazi ntazo yamaye nanubwo byamushimishije nyuma yuko dukozera kirya kigano umusaba imbabazi nibwo yagiye gushyiramo ikirego nibwo yagiye gushyiramo ikirego cyagatanya we abonye ko nge nta gahunda afite yo kuyisaba yahise ajya kuyisaba uzi ko icyo kiganiro cyakozwe ngira ngo niba atari mu kwa gatanu kiganiro cyawe nakoze cyo gusaba imbabazi oya cyo gusemba bazi ni mu kwa gatandatu yego nakoze cyake ndi cyo kuvuga ibi biyankoreraga mu kwa gatano nkore cyo kumusaba imbabazi mu kwa gatandatu yego mu kwa karindwi nditaba mbese nkimara kumusemba bazi yahise ajya kurega utumaze gukora cyake kigana cyo kumusaba imbabazi mwigeze bwo mubasha kuvugana wenda ngo wumve ko yabyakire cyangwa iki wapi nta kintu yigeza mvugisha nta namakuru wenda wamenye yuko yaba yacyakiriye yaragi playinze arakireba akerekana abana ariko ntiyagira icyo bivugaho mbese bundi kuva yatwara abana nubwo abantu mbibabwira nibabyumve ibyo kugurisha inzu byo twari twabivuganye uko igomba kugurishwa ko umushoramari nubundi yarari hafi kuyigura yego na nubwo ari twe yaguriye twenye n'abantu basobanukirwe agasozi dutuyeho umushoramari yarari kugurira abantu bose natwe twagurishije muri ubwo buryo hanyuma rero amafaranga kuba twarashatse kuyagabana nuko nari mfite ikindi kibazo navuze kijyanye n'amadeni noneho rero ibyo ngibyo nago byari bise byerekana ko turahita dutandukana ahubwo ayo mafaranga tukimara kuyabona we yacunze nagiye mahugurwa afata abana ahita basohokana muri yanzu kandi twari tuyifitemo priyave y'ukwezi kose afata bagenda mutabizi utabizi abajyana ntanahari n'ibintu byo mu nzu byose baragenda umugabo n'abana n'ibintu bose baragenda ntabwo ari ngira wahagurutse ngo ntabana banjye ahubwo umugabo yarabatorokanye kandi ahita bajyana mu icyo gipangu cya mukuru we aho nge ntemerewe gukandagira ubwo rero nanjye muri iyo nzu kuko twe twayigurishije iminsi bari baduhaye itarashira nibwo nanjye nimukiraga muri ya boutique njya kubamo rero kuva icyo gihe ngira ngo twavuganye nka we yampamagaye rimwe gusa ari kumenyesha ko ikirego cyagezemo ari kumbaza niba impapuro nazibonye impapuro za signation zintumiza kujya kuburana niyo morali yari afite yo kugira ngo amenye ko impapuro zangezeho niyo apeli yemeruka uhereye mu kwa gatanu kuko nyine yatorokanye abana mu kwa gatanu hari tariki eshanu hari ku cyumweru ndabyibuka ndi mu mahugurwa ya Cotraf Rwanda ubwo rero guhera ku izo tariki eshanu yampamagaye rimwe risa naho iyo tuvuganye akantu kandi njye ubumwikururiye namwandikiye kuri WhatsApp ngira ngo numve uko ameze iyo mwandikiye rero mba nihamagariye ibitutse ntago wajyamo amagara ntago tuganira ese wenda uretse ko hari ikirimo situasiyo ubundi umwana we kugeza n'ubu aramwemera cyangwa ntaramwemera uyu mutoya se yego uyu aramwemera aramwemera ikibazo no kataza kudashaka kumureba gusa aramwemera pe yabwiye n'abavandimwe beti abana nyine twaraganiriye ndababaza ati se amafoto noherereje papa wanyu yarayaberetse y'umwana kuko bamaze igihe kirekire bataza kumureba yarabangiye bamusabaga uruhushya karubima noneho aho aha barekuriye ndababaza nonse ubundi se yari yaraberetse amafoto namwoherereje barambwira ngo iyi ngo yarayatweretse ngo tubone umwana ngo asa na Mugisha rero ni umukuru wuriye ngo nawe aratubwira ngo n'umwana ngo murabona adasa na Mugisha ubwo rero urumva ko aramwemera niba abwira abakobwa be bati musaza wanyu arasa n'undi musaza wanyu aramwemera kandi koko barasa umwana nabyaye arasa n'uwo akurikira cyane cyangwa nuko biri muri bya bindi batubwiye ko atashaka n'undi kubyara wenda akaba aricyo cyatumye nyine we ntago yashakaga kubyara abana benshi kubwe tuba twanarahagarariye ku bana babiri baraba abakobwa yego uwa gatatu ariko we twamwumvikanyeho njya kumubyara we twabivuganyeho hanyuma rero uyu wa kane ni we ntago yamushakaga yumvaga azarekera abo ngabo batatu
nabyo biri mu byamubabaje kuba naratwaye inda mu buryo atazi ariko nanjye nago nzukuntu nayitwaye nanjye byarantunguye eh nubwo ngo byaragutunguye ubwo nanjye kukwivuga nta bantu bataza kuvuga kwibaza ngo nahateriye umugabo ngo tubyare eh ngo mubyare nago namubyariyeho kugahato ahubwo nanjye byarantunguye kuberako nago naringi koresha imiti ya Onapo kandi twari twarabivuganyeho kuberako nigeze nigeze kujya nyikoresha ikangira ingaruka zitari nziza na wabizi tubivuganaho rero ko tuzakoresha ibyo bita kubara iminsi kubara iminsi rero habayemo kwibeshya ntwarinda nanjye nokuri ntago nabishakaga nubwo hari igihe twaganiraga nkavuga ati icyama nkazabyara undi mwana umwe w'umuhungu ati nkagira abahungu babiri n'abakobwa babiri akambwira ati nta wundi mwana nshaka abantu barahagije byabaye amahire nkuko nabivugaga indijyamo ntabizi ntanabiteguye ariko by'amahirwe nubundi abo muhungu ubwo rero mwana wanjye yaje mu mugambi w'Imana nubwo yahuye n'intambara nubwo Satani yamurwanyije ariko hari n'umuntu wari waramanuriye ari muri Amerika nago nshaka kuvuga amazina ye ariko nabona ino video arabyibuka urazi uriya mugabo witwa Juste wigeze gukoresha ibiganiro yego Juste ndamuzi Juste rero hari umugabo wo muri Amerika baziranye bari baziranye mbere yuko nge tumenyana noneho kuko Juste yari umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho njya gusengayo uwo mugabo ahanura atanzi tutanaravugana avuga ngo muri groupe yawe ngo hari umuntu umeze utya n'urya uteye utya n'urya ngo azabyara umwana ngo nubwo aziko yarangije kubyara ngo ariko asigaje kuzabyara umwana ngo kandi uwo mwana azaba ari uw'umugisha noneho Juste akurikije inuza ibimenyetso bamuhaye yumva ni njyewe hanyuma uwo mupapa aranamutuma ngo azaze kunshakisha ngo tuvugane ngo ame telefone tuvugane cyangwa ame nimero ye Juste rero yaje kunshaka uwo mugabo turavugana n'ubusimuzi n'ifoto ye nago nyizi ariko twaravuganaga kuri WhatsApp no kwandikirana ubwo uwo mupapa rero yabihanuye cyagiye muri corona yego igene naranze kwikingiza baranyirukanye arahanura ngo ngiye ngo nzabyara ngo ndi mwana ngo kandi azaba ari umwana w'umugisha none ngiye mbona yavangiwe urazi ko muri corona ntago wagombaga kujya kubyarira kwa muganga utarikingije ngo byemere kandi sinashakaga kwikingiza ariko kubera ko Imana itagivuga ijambo ngo rihere umwana ngo uyu naramubyaye ibya corona byararangiye dore umwana naramubyaye rero kora kuri ya mwana namuvuzeho ndabizi no mwana w'umugisha nubwo ari guhura n'intambara nyinshi ariko azaba wo kwifuzwa n'uwo mugabo meruka kumwandikira ndamubwira ati wa mwana wahanuye yaravutse aravuga ariko ndamubwira ati ariko nubwo yavutse ndi mu bibazo natandukanye n'umugabo arambwira ngo ni nihangane nsenge Jean-Jacques yari abantu bajye bavuga kuri divorce kubyara utari kumwe n'umugabo biba bimeze bite yari tari kumwe n'umugabo mwaratandukanye bon njyewe ntago byagoranye cyane birenze kubera yuko nari mfite kutwo dufaranga twagabanye wenda byari kungora iyo nza kuba nta mafaranga mfite nakenera yo kwishyura ibitaro nkayabura bigasaba guhuruza polisi ngo ujye kumufata nakenera igikoma nkakibura nkenda gupfa bakajya kumufata ku ngufu ngo azanyiteho ariko kuko nari mfite utwo dufaranga nagerageje kudukoramo ibyo nari nkeneye byose ibikoresho bya bebe gukodesha amazi abiri kongera kugura ibikoresho nk'urugo rushyashya kukurumva nimba narasohotse mu nzu n'imyenda yanjye gusa ibindi byose barabitwaye bansigira akaraka matera kabaga mu cyumba cy'amasengesho naye naravuze ati basi muzansigire karaka matera ako kamatera rero n'umukeka byari kumwe mu cyumba cy'amasengesho n'imyenda yanjye nibyo nasohokanye mu nzu byonyine naga porte manje nakandi kantu kamwe ntari kwibuka ubwo rero bivuga ngo n'amasafuriya n'amasahani byose barabitwaye yego nge numvaga nta bintu byo gutandukana bihari kuko twabanje kusa nk'ababiganira ariko mbona ari blague twaganira ibyo kugabana ibikoresho byo mu nzu ndavuga muzabijyane nge siko ntabana nzaba ndi kumwe nabo muzabijyane numvaga ariko ari blague bitazashyika nk'uko nabisobanuye mbere ariko mugenage yo mahugurwa nyine nsanga byagenzo cyo kuko nari narabimwemereye ati nimugenda muzabijyane nyonsi muzamuri kubinsigira ngo mbimazike nsanga byose bajyanye
ntibagusigira n'isafuriya yo gutekeramo imyenda yanjye agasafuriya kamwe ngira ngo agasafuriya kamwe amasahani twari dufite pere zingahe ariko ndakeka nta bikoresho narongeye ndagura bundi bushya naguze intebe ngura ameza ngura igitanda ngura matera ngura buri kimwe mbese ni urugo rushya nakoze urugo rushya ubwo rero ibikoresho naraguze bya bebe varisi imyenda bitaro ndishyura imodoka yo kuducyura kwiyondora ibintu byose mbese naribajije ndisubize rero ibyo kuvuga ngo umugore watandukanye kubyara atari kumwe n'umugabo ngo abyumva ate njye ntago nigeze ngira icyo numvamo kuko nari mfite amafaranga yo kubikoresha byose byo nari nkeneye kuko wari ufite ayo wasaguye ubwo ngo kuyo mwagurishije inzu ayo twagurishije ayo twagabanye amwe nari narayishyuye y'amadeni navugaga andi nyakoramo igishoro cyo muri botike ayo nari nsigaranye rero nakozemo ayo gukemura ibyo bibazo byose uratubwira ko nta wumva nta muryango ufite iwabo w'umugabo ntawo kukwitaho muri urwo rugendo ninde wabashije kukwitaho yaba kwa muganga ndetse no muri iki gihe utubwira ruri mu rugo watubwiye ko byarubazwe ubu n'uvu ukeneye umuntu wo kukwitaho ninde wakwitagaho wanyitagaho ni umumama umwe nzamuzana ndateganya kuzamuzana nawe wangiriye neza nkamushimira imbere ya kamera uwo mumama yaramfashije cyane umwodesheje aho mba nababwiye nyine ko nakodesheje inzu yo kujyanamo yo kuzabyariramo uwo mumama rero wankodesheje niwe wamerekeje kwa muganga tumarayo icyumweru twagiye ari ku wa mbere dutaha ari ku wa gatanu ngeze no mu rugo akomeza kunyitaho kunkarabya kuza kumpa imiti kuntekera nta n'umukozi nari ndagira nyuma yaho nibwo nabonye umukozi ubu ngubu mfite umukozi mu rugo ariko umukozi ataraboneka uwo mubyeyi yarankurikiranye yamaze nk'ukwezi kose ntacyo akora iwe ari njye yitaho gusa nawe ndamushimiye ariko nzanamuzana mushimire n'imbere ya kamera pe yangiriye neza uwo mubyeyi ni nk'aho ari we mama mfite muri iyi minsi n'ubu ngubu iyo ngize ikibazo niwe nganiriza niwe ubibwira ariko nawe ntabwo yishoboye ni umupfakazi nawe arera abana wenyine kandi amaze imyaka myinshi apfakaye yego imikorere ye noneho rero urumva yaba uri hafi kubyara na nyuma yo kubyara ntiwabashaga urumva nk'umuntu wabazwe akazi ukora ni ugucuruza butike akazi ko kugeza uyu munsi gahagaze gate rero si ushobora kugakora narafunze butike imaze amezi hafi abiri ifunze butike irafunze butike irafunze amezi abiri yose ubu nibwo ndi gutora agatege ndi kugira ngo ndebe ko nazasubira gukora gupfa kubona umuntu ushyira muri botike ngo agucururize udahari ntabwo byakoroha niyo mpamvu nahisemo kuyifunga ubuse inzu irimo irishyurwa nishyuye amezi abiri ntakoreramo n'umuzamu naramwishyuye nawe n'umuzamu kuko utakize umuzamu babyiba icyo gihombo urumva uzabasha kukigarura igihombo cyo kumara amezi abiri udakora kandi wishyura inzu wishyura n'umurinzi icyo ni cyo kibazo ahubwo nagombye kuba nagushubije ngo kubyara utari kumwe n'umugabo ubwo iyo tuba turi kumwe aba yaragiye agacuruzi kuko n'ubundi hari muri vakansi ariko kuko tutari turi kumwe nabuze uwo gushyiramo ndafunga amaze amezi abiri hafunze jenjanti kumara amezi abiri aho wakoreraga hafunze kandi hari n'ibyo hatakaza kandi turi no kurya buku manywa na nijoro ngo n'umukozi wo mu rugo n'umuzamu arahembwa n'iki n'inzu uba murayishyura nishyura amazi abiri iyo ncururizamo niyo mbamo nkishyura umuzamu n'umukozi wo mu rugo tukanarya ku manywa na nijoro nkanivuza na nyuma yo kubyara nararwaye ndazahara mera nabi cyane ariko kandi butike bacungiraga irafunze irafunze ubuzima rero buhagaze bute ubu ngubu ubuzima ntago navuga ngo buhagaze nabi kubera ko nyine ayo mafaranga yasagutse ku gishoro no ku bwishyu nari nkiyarya nayo naguzemo ibikoresho nari nkiyafiteho bivuga ngo uri kurya mu gishoro hari n'abantu bagera nko muri batatu bagerageje kunyoherereza agasukari ndabashimiye n'abari batarabimenya ko nabyaye nyine
barabimenye ubwo ndabyizeye masukari none yagiye kuba menshi ariko kohereza isukari barayima none se ko ari abantu banjye nago nabave barimo batarabimenye ariko ababimenye hari itsinda mbamo nyine ry'abamama banyoherereje isukari bariyumva nimbavuga bariyumva naba mama baba mu masendika bashamikiye kuri kotrafu kuri kotrafu Rwanda rero nabyaye babizi hari namahugurwa bari barimo ndabibamenyesha banyoherereje agasukari mani bahu mugisha hari nundi mu mama umwe nawe wanyoherereje udufaranga natwo twaramfashije ndamushimiye ariko mu byukuri sinabeshya nkuko navuze muri iki kiganiro ko ndirinda ibintu byo kubeshya sinabeshya ngo nabuze icyonjye nago nigeze mburi icyonjya nago nigeze mburi icyonwa ariko nyine ikibazo kirimo nuko utwo dufaranga nagombaga kuzaduheraho wenda ngashaka nange inzu yo kuzabamo nago bigishobotse nago bigishobotse nyine narayakoresheje naga amafaranga nsigaranye yagura n'ikibanza ni make cyane ubwo kandi ubwo nihaye abo kuvuga bagiye kuzavuga ati amafaranga kakanyura yamaze ariko ntabwo bamfite nzi ko Imana yanjye nkunda cyane urumva wahise ujya muri ibi byo kubyara ni amafaranga nakoresheje amafaranga menshi ndabizi nakoresheje amafaranga menshi nabo babyumve nyine kwibaza ukisubiza no gukora ibyo byose byo kurema urundi rugo rushya kandi umugabo ntacyo agufasha nakintu guse nubwo ngo bwari ari kurira ngo bajya bamusereza mbaye amafaranga yampaye ate kandi bwari uburenganzira bwanjye nyose ko twashakanye yego ko tagomba kuyaguhaza yego ngo bajya bamusereza ngo mbaye yampaye ate namusanze nanze utugira iyo nzu twarayubakanye kandi nari mfite akazi nubwo nagatakaje ariko nari mfite akazi narakoraga ubwo rero ngo baramusetse ngo yayampaye ate kuko abagore benshi barahohoterwa bagakubitwa bakava mu mazu bakazaburana ubutane ntacyo bakuye mu nzu rero ubwo abo ni abanzi b'umusaraba ni ababa bari kuvugirwamo na satani bumvaga ko nanjye nagombaga kuva mu rugo nkubiswe nirukanga mu mapolisi n'ahandi ngo bamfashe nkaburana nta n'icyo mfite ariko njye ntabwo ariko byagenze kuko nasenze Imana ntabwo ndi wa mugore wagombaga gusohorwa mu nzu n'inkoni nirukanka ngo nzabeho nabi nari nantwite nkuriwe Imana yumvishe gusenga kwanjye kuba twaragabanya inzu akamfasha bamwe byarabariye ariko Imana ibababarire yego Jean Jante urateganya gusubira mu kazi ryari gucuruza bwo ngiye kuzasubiramo uyu munsi wajya siko wa mbere yego ndateganya ko kino kimwe rugishize nasubirayo kuko ndi kumva akabaraga kari kuza kumva utangiye gutora akabaraga iki kimwe rugishize najyamo mu kazi nkakora ibyoroheje wenda nk'ibyo kurenga nunama nkaba mbiretse ariko ibyo gucuruza nicaye nkora muri etajeri cyangwa nk'agafuka k'umuceri barakiterurira n'aka kawunga ibyo nabikora no ku munzani nkawutereka nko hejuru twebwe abantu baba babyaye babazwe ibintu biba bibi cyane ni ukunama kunama urenga ibishyimbo impungure ibintu birengeka wunamye byose ntabwo bura nshobora ubu kubicuruza ariko ibindi uzagerageza ibindi nzagerageza urumva abakiriya bazaba ari bakeya kubera ko hari ibyo ndazaba ndi kubahereza hari bimwe bazajya baza gukenera babibure kuko ndashoboye kunama kandi nanone sinafata undi mukozi ngo ngire umukozi wo mu rugo ngire umuzamu ngire n'umukozi wo kurenga ibishyimbo nabyo ntabwo nabivamo ubwo nzakora ibishoboka ibidashoboka mbe mbyihore mbanze nkomere yego Jean Jacques turimo tunagana ku musozo urumva duherukana ukora ikiganiro cyo gusaba imbabazi umugabo wumvaga wenda bizoroha mukaba mwashaka ukuntu musubirana ariko uyu munsi uravuga uti niyo mwandikiye ahubwo arantuka uyu munsi urumva noneho ubuzima urimo kubuteganya gute uko biri kose urumva niyo mwaratangiye process ya divorce nubwo utarita bari kurumva ko irahari byanga bikunze kuburana birahari urateganya ko ubuzima bwawe bugiye kubutwara gute mbo ubuzima bwanjye uko ndi kubutekereza ubuzima butarimo umugabo cyangwa hazaza undi njye ndacyari gusenga Imana ndacyafite ibyiringiro ko Imana izamusanga agahinduka ucyafite ibyiringiro yego kubera ko njyewe nasomye bibiliya amaze igihe nyisoma pe
Mazige nsoma Bibiliya nshakisha ahantu umugore yaba yarashatse umugabo wa kabiri umugore ugabo we wa mbere akiriho ntago ndahagwa ntago ndahagera nagiye mbona abagabo bagiye bashaka abagore barenze umwe kandi bakabana n'Imana neza cyane cyane mu isezerano rya kera mu isezerano rya kera Aburahamu yashatse abagore barenze umwe Sara na Hagayi na Yakobo yashatse abagore barenze umwe Rasheli na Leya n'inshoreke nabandi nabandi na ba Dawidi na ba Salomo nabandi ariko nashakishije aho umugore yaba yaravuye mu nzi imwe akajya mu yindi uwa mbere akiriho ndahabura Nabali yakoze ikosa yanga guhereza Dawidi kunuza ku nyama no ku mafunguro yaramutumyeho noneho aho akanguke kuko yari yasinze umugore amubwira ko Dawidi yaraje kubica ngo ahita agira ubwoba gw'ikinyarapfu amaze gufaraho nibwo Dawidi yamutumye hamugira umugore rero nange nakoze ubushakashatsi bushingiye kuri wabuze umugabo cyakisha umugore waba waravuye mu nzu akajya mu yindi mugabo wakiriho ndahabura rero kuko Bibiliya insikamira cyane nahisemo kugira kwizera yuko umugabo wanjye azahindura umutima tukongera tukibanira yego kandi mfite kwizera ko bishoboka mperuka kumva ikibwirizo n'ubundi ni kuri YouTube cyari cyatanzwe na regional pasteur Uwambaje Emmanuel abwiriza ukuntu nyine Yesu yari mu bwato noneho umuraba nguraza uba mwinshi yego wa muraba Yesu aza kuwucecekesha bigoranye nyine babanje kwirwanaho bibananiye baramukangura baramubyutsa ngo byuka ngo mbese ngo turapfuye ntubyitayeho Yesu ngo arabyuka ngo acyaho muraba uratuza nyanjira tuzo none ngo baratangara ngo uyu ni muntu ki ngo ucecekesha ngo nguvugisha umuyaga ukamwumvira inyanjika mwumvira none atira konkrizio avuga ngo ibintu byose bifite amatwi ngo Imana ivuze birumva icyo gihe nararize ndarira ndavuga ati si Imana byashoboka ko wagenda n'umugabo wanjye ukamuganiriza akakumva ubwo rero mfite kwizera ku gihe kimwe amatwi y'umugabo wanjye azazibuka akumva ijwi ry'Imana Imana ikamuvugiramo ikamutegeka ibyo akora kandi akabyubahiriza ashobora kuba yicara wenda akambonamo ububi burenze ntago mbizi kubera ko Yesu we baramubwiye ngo mwigisha mwiza ngo nkore ne ngo ndagubwami bw'Imana Yesu arababwira ngo munyitirike mwiza ngo nta muntu mwiza uriho ngo umwiza n'Imana gusa nange rero sinje kwigira mwiza ubwo ndi mubi ariko ububi bwanjye yo mushunguye mbona atari ububi bwatuma mba umugore wo gusenya urugo kuko njya mbona hari abagore b'abasinzi mbona abagore bagurisha imyaka bejeje bakajya kuyinywera mbona abagore batukanira ku karubanda n'ibindi byinshi mbona bari mu ngo zabo abagabo barabihanganiye njye rero ibibi byanjye ntago biri ku rwego numva byansenyera urugo niyo mpamvu mfite kwizera ko Imana izakoresha ijwi ryayo ry'imbaraga ikajya mu gutwi k'umugabo wanjye na we akayumvira tugasubirana njye ntago nshaka ubutane natena n'ubu ntago nshaka ubutane nta butane nshaka umugabo waramutse ahindutse ahindukiye agashaka ko mubana ariko n'ubundi byo mwapfaga ntibihinduke ibyo napfaga nawe bitahindutse urebye ngo wabyemera ko mubana urebye njyewe nta byinshi yamenyesheje nahindura nta bintu byinshi yamenyesheje ndavuga umugabo wawe umugabo wanjye we nkuko nabivuze nsaba imbabazi ni uburenganzira bwe gutunga umubare w'abagore ashaka Salomo yatunze abarenga igihumbi ni umugabo nyine Bibiliya mu isezerano rya kera haraho ibemerera kuba batunga abagore benshi wenda mu isezerano rishya Yesu yaravuze ngo impamvu Imana yaremye umugabo umwe n'umugore umwe ngo kwari kugira ngo babyare abana bubahe Imana iyo urebye abagabo bagiye babyara abana badahuje ba nyina ahanini hagiye habamo ibintu by'ibyaha byinshi ntago bagiye bubaha Imana njye ndeba mu bana ba Dawidi mu bana ba Dawidi habonetsemo umuhungu umwe utera usambanya mushiki we amaze kumusambanya aranamwirukana ntiyamutunga ngo amubere umugore kandi byari byemewe hanyuma musaza w'uwo mukobwa bwite kuri nyina aza kwica mwene se ahorera mushiki we icyo kimwaro yari yamuteje ibyo rero bigaragara yuko abana batavukana kuri nyina na se umwe bashobora kubaho batubaha Imana ariko umugabo wanjye aremerewe gutunga abagore ashaka
icyo twapfaga cyane cyane nyine ni iyongeso yo kuba atanyurwa n'umugore umwe ariko ibyo nago byambangamira ubu namaze kwiyakira nibyo nago byambangamira n'indi mico y'indi yagiraga yo kunkandamiza mu bijyanye n'imitungo nekereza kuba ngubu abana baba bari mu maboko ye noneho najya mbishyira mu maboko ye nubundi akabikora nuko mbere hari igihe nasaga narabyisobanuye mbisabira n'imbabazi nasaga ngaho mfashe inshingano nyinshi nkazirundaho we ntahumuke ngabone ko hari ibiri gukorwa kuko atabigaragarijwe ariko iminsi amaranye n'abana abahahira nawe arimo ari kubona ibyo nakoraga ko byari bivunanye dusubiranye rero ari Imana yamuvugishije hari ibyo yaba yahinduye ntago mpamya yuko Imana imuvugishije twakongera kubana kimeze uko ameze uko yari ameze mbere Imana yaba yaramuhinduye haba mu mikorere haba mu myumvire no mu mivugire nzi ko tubanye Imana yabyemeye yaba yaramuhinduye yego yego bo Jean turakoze kutuganiriza kandi ubwo reka dutegereze amagana by'Imana ntawamenya wenda hari igihe ntazagaruka umbwira utereko burya nasubiye mu rugo yego ntawamenya nge no kubisengera mu isengesho ryo gusoza nyine mbishyira imbere y'Imana izabikora yego aha mbere yuko dusengera dusoza rero hari umuntu ushaka kuvuga uti wa mugani sinzi ko Jean Gentil yabyaye ariko nashaka kumwereza igikoma muhe nimero yagishyiraho yaba kuri Mobile Money yaba kuri Western Union yaba kuki byose ariko bakacyohereza yego nimero yanjye ni 078 79 10 79 niyo nkoresha kuri WhatsApp Mobile Money n'ahandi yego kadusoze n'undi udusengera yego turagushimiye Uwiteka Nyiringabo Imana muremyi w'ijuru n'isi nibyuzuyemo tugushimiye ko ari wowe ubanye natwe muri iki kiganiro nk'uko twabigusabye turagishoje rero Uwiteka Imana Nyiringabo kubw'uburinzi bwawe watushyiriyeho ibyo twavuze bidakwiriye ubitubabarire kuko uri Imana igira imbabazi imbabazi zawe zoraho iteka ryose amaraso ya Yesu atwuhagire kandi Uwiteka Imana Nyiringabo ibyo twavuze bikomerekeje bamwe ubashe kubomora imitima ubigorore kugira ngo Uwiteka atazagira abumva ibintu bakabisesengura uko bitari ahubwo icyo navugaga n'icyo nashakaga kuvuga uzabyumvisha abantu uko bikwiriye kugira ngo Umwami Imana Nyiringabo bamwe bakuremo amasomo abigisha haba bagabo haba bagore buri wese azagira icyo akura muri iki kiganiro cyamwigisha uburyo yakwihanganira ibigeragezo amakuba n'ibyago uri Imana rero ivuga bikaba itegeka bigakomera ndakwinginze ngo ujye mu matwi y'umugabo wanjye umuganirize n'amatwi yanjye uyaganirize nimba hari ibyo nahindura mbihindure kandi umugabo wanjye umuganirize nimba hari ibyo yahindura bihindure imigambi y'abana b'abantu uyihindure nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo uko utekereza siko abantu batekereza abantu nago batekereza nkawe kandi ari wowe muremyi w'ijuru n'isi ni wowe watubumbabumbye mu gitaka dutekereza bike cyane kandi bigufi cyane tureba hafi cyane ariko wowe uri Imana ireba ibyarangiye ibiriho n'ibizaba izina ryawe rihabwa icyubahiro imigambi yawe rero kwitandukanye n'iy'abana b'abantu nzi neza yuko wavuze ngo dusabe tuzahabwa dukomange tuzakingurirwa nanjye icyo ngusabye ni urugo rwanjye muri uyu mwanya kugira ngo Umwami Imana Nyiringabo nk'uko wari umpaye wongere urunsubize niko Manowa yaguhamagaye araguhamagara ngo uwo muntu w'Imana adutumwe ngo yongere atugarukeho nanjye ndakwinginze wongere ungarukeho ngarurire urugo rwanjye ijambo ryawe ntirinyemerera kongera gushaka bwa kabiri ijambo ryawe nararisomye ntirinyemerera Umwami Imana kuba nashaka umugabo wanjye akiriho niyo mpamvu nkwinginze ngo umuhindure nanjye umpindure wongere uduhurize mu bumwe bwawe abana bacu bagubwe neza turi kumwe nabo kandi ntubikora nzabigushimira ngushimiye rero uyu munyamakuru witanga kuva i Kigali akaza kunsura nta kindi kintu umwami kiba kimuzanye ni urukundo nk'uko yarugaragaje na kera kose nawe umumera umugisha umwagurira imbago umwagurire mu byo akora umwagurire mu rubyaro umwagure mu muryango we mu iterambere ibyo akwifuzaho ubashe kubimuha ndagushimye rero ku bwa byose wadukoreye ngwino n'ubundi bane natwe agiye gutaha utahane nawe natwe abasigaye usigarane natwe ubwiza bwawe bukomeze kutumurikira kandi iki gihugu dutuyemo kuhomeza kugira umutekano
Mwizina rya Yesu dukomeza kugitekanira mu ukore wabiduhaye no waduhaye amahoro yutanze amahoro rero nta watera amahane turagusabye ngo amahoro waduhaye abasha gutuma abakigali bagenderana n'abarubavu hari gihe habage intambara nibikunde turagushimye ko waduhaye amahoro n'ubundi yatugumirizemo uragahora ku ngoma rero turindira umuyobozi mukuru w'u Rwanda komeze kuturindira n'abamwungirije bose n'abanyarwanda tugubwe neza ubumwe bwawe tubukomereho kandi ubumwe bwawe bukomeze kutugota no kutuzenguruka kugira ngo amahoro yawe atembere mu mitima yacu turagushimye ku bya byose byiza wadukoreye ibyo ushaka n'ibyo ushimane komeze kutugirirwa mu izina rya Yesu Kristo amen.